ngo kurongora na kwera kwera uya buranda gushaka ariko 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 barakuri gitangaza ruba ushaka neti ndi kora we nta nubwo uri butahe nako ngiye gitana mukaya ngo sasigira yego warabyumvise nibyo yego iyo kutera biba byagenze bite iyo kutera babagumanije abantu bashakanye babiri iyo umwe muri bo aciye inyuma yondi abahumanyije uburiri cyangwa se igitanda cy'abashakanye cyangwa se kurongorana kwera muri Bible batubwira ko ubonye umugore ababonye ikintu cyiza mu Rwanda umuco nyarwanda ntago watandukiriye kuri Bibiliya uvuze ko ukurusha umugore abakurusha urugo ku cyawe giti mu mboni zawe umugore mwiza numeze ute umugore mwiza ni uryoheye unejeje unyuze umugabo babana hari abagabo batabikunda kandi kigira umugabo umugabo kigira umugore umugore ni umugabo n'umugira umugore avuga ati uyu ni umugore wa kanaka so uwo muntu rero yabereye umugore niba munyuze niba amureba kumva kabisa yohana n'uyu nguyu niba kabisa yarambise you know bya bindi byose byiza kabisa bituma umugabo avuga ati no mfite umugore n'abandi bose barabafite ariko jyewe ndabarusha burya arimo aravuga umugore arimo aravuga umugore mwiza nongereho mwiza ubwiza noneho ugeze mu buranga rero uburanga si ubwiza uburanga ni kimwe mu bigize ubwiza yego so uburanga gusa neza gutera neza ibintu nk'ibyo bitandukanye si ibyo bintu rero ni ikintu kwacyo ariko gishobora kuza muri package y'ubwiza ariko ntikigize ubwiza cyonyine so mugabo rero wanjye rwose yareba abandi nkanjye rwose abagabo beza nyambara havuga kiriya gisore cyakoze siporo gihagaze neza we niki no ku bandi ubwo muri rusange uravuga muri rusange bibaye byiza wakiheraho urugero nimba bihari ni nk'iki kintu wigeze usanga abadamu mwibeshya ku bagabo kandi kikaba cyagira n'ingaruka mu ngo zanyu eba babaraka wese ari byinshi ni byinshi cyane wenda ntanze urugero rw'ibyo nibuka ni nko gutekereza ko abagabo bose ari abana ngira ngo ujye ubyumva abagabo ni nk'abana ariko mu bantu dufite b'abana rwose abagabo ntabwo ari abana bacu mvuga ngo umugabo ni umwana w'undi ibyo ndagira ngo kuri baraka mubyumve neza umugabo nibyo pe n'umwana wundi mujya mubyumva nje kubishimangira nk'umuntu n'umujyanama w'ingo umugabo n'umwana wundi ariko wibuke ko nawe utari uwa nyina rero n'urushako ni nk'ibindi byose iyo umuntu atarashaka ikintu cya mbere atekereza n'icyo ngicyo nzamwica nk'abagabo abagabo birongeza guhera kwa mbere ku cyumweru nibi ntabwo nzaruhuka hari n'abajya batubwira ati mfashe suku yanze neza ko nanakoraho azambona azambona ngira ngo rero bijya binatandukanya abantu by the way hari ungukanira ngo umukobwa akavuga ati nimukanira azabona ko nkanira undi nawe akibeshya ati buriya ni isugi yagera yagasanga ntabwo ubusugi ari ku mubiri burya no ku mutima tujya tubisugisha so ibyo rero bituma ugira amatsiko buriya nzayimwikuriramo ayo rero ni amatsiko rwose urayagira so bibaho hari abafite amatsiko abenshi you know hari n'ibyo nabyo birashoboka ariko ubwo nari nshatse kugukuriraho ko igituma umuntu yambara ikariso ntabwo ari ibyo ngibyo abakobwa bafite impamvu nyinshi bambara ikariso nyinshi zirimo zose zituma batazambara zose zirahari nyinshi nazo
ni ntago ntagaribyo ntagaribyo byo byo ntagaribyo nta mpamvu rwose tuma nayo niba hari bahari nabaki nabo bafite brain problem damage hari gihe biba ngombwa ku bwonko bw'umuntu buhura n'ibibazo n'uno muntu rwose akaba yagira ikibazo ariko nabakobwa bake muri iki gihugu bazi igihe bagira mu mihango eh nabakobwa bake muri iki gihugu bazi igihe ibintu bishobako you know, baki bakambara. So niyo mpamvu umva ntabyemeye. Ni ariko bafite ikibazo cyo mu mitekerereze. Ya birashoboka rwose. Birashoboka ntago nabihakanije na kujana. Ko hari uwaba nkurikiye nakabata ariko jye sinjya nyambara. Eh kubera impamvu runaka ubwo yabihara ariko ishingiye mu mitekerereze. Ariko mu bundi buzima hari impamvu nyinshi. Bwa mbere uvuze kuki ngushinza ko wabeshye. Nuko nzi ko nanjye harabo nabeshye. N'ubuzima mu buzima hari ibintu tutuzuza aribyo tubwira abo tubwira ko basa neza bambaye neza babikoze neza kandi tubizi neza katari byo tugira ngo tubone inzira tutambuke bibaho nawe rero ashobora rwose kuvuga ati ndi sugipe ariko avuga ati umuhungu ntancike urumva mwagerayo akavuga ati n'ukuri sheri nari mbizi ko ntareze ugere kuki numva gumcitse nababara understanding gusobanukirwa amarangamutima byakakubereye byiza keretse niba yabikubwiye akijya aho yajyaga cyangwa se aho yagiye hanyuma bigusobanuriye akakubwira ati rwose dore nuko byagenze nuko nuko wagombye kubyumva nta ndumva ari ubuzima ndumva ari ubuzima pe umuntu yagombye kumva mugenzi we muri icyo ariko ntabwo kwihangana k'abantu kungana hari umuntu abavuga ati ntusubirishemo rimwe kabiri gatatu mbeshye ati jyewe ubuzima bwanjye bwose kuva navuka nashakaga kuzatwara umukobwa w'isugi none rero ibi bikongoreye surumva nawe umubabaro we n'umujinya we n'uburakari bwe bufite rezo ntabwo twapfa kubifata gutya gusa gutyo niyo mpamvu nabisabye ariko ntabwo ari itegeko so ubundi icyo ukora abantu bagombye kubwizanya ukuri mu bijyanye n'umubiri ariko igihe utigeze ubimubaza ukabyitekerereza akavuga uti ariko agomba kuba ari isugi kuko hari ibintu abantu batekereza ntibabwire bagenzi babo ukagerayo ugasanga atari isugi ntabwo bivuze ko ari indaya ni uko utamubajije ko kuba isugi ntabwo ari ku mubiri gusa by the way aba bakobwa b'imyaka 25 iyo bayigejeje byaba usugi kuko amagufa muzabaze n'abaganga none nkushuke ntabwo rwose data ngo nta maraso nabonye amaraso ushatse none hariya amaraso bose nabagira amasugi kumbwira nti wowe witwaje ubwembe nima muri kugira ureba ahantu ukata simple as nothing none nize urwembe rujugunye nasohoka ushyire muri tuwarete ntiwasohoka ubyina insinzi ubusugi ni mu mutima bara ubusugi ni mu mutima buriya isugi ni hano isugi ni hano umuntu yagombye kukwizera mugenzi we akabyumva ngo atari kuziko ari byo rwose ibi ntambwiye nibyo ntabwo namubajije ntabwo byagenze gutyarera ariko ukabyumva ntubigereranya n'indaya ngo yabaye indaya kuko ya ariko nanone kubwizanya ukuri ni ngombwa byaba byiza igihe umuntu akubajije wamubwira uko ubyumva gusa hari igihe abagabo nabo rwose hari igihe bakabye noneho bakagaragariza kuva ku wa mbere watangiye uvuga ko umukobwa utari isugi utamwemera ku wa kabiri aravuga ati jyawe umukobwa w'isugi utari isugi rwose wapi noneho ukamutera ihahanuka nizere ko mumeze neza nizere kandi ko mukomeye mushima imana utameze neza kubwo impamvu z'ubuzima umubiri ukunanije cyangwa ufite ibindi bibazo bisanzwe biri rusange ihangane ariko usenge nyagasani utameze neza kubwo impamvu z'urushako harimo mubivuze daki twicanye imbere tugiye kuganira yes mvuze ntyo kubera yuko yuganiriye n'imbaga nyamwinshi y'abantu usanga urushako cyangwa se imibanire y'ingo ari ikintu gikunda kugarukaho cyane ari umuntu twaze tuganira ejo bundi ari kumbwira ngo mu gitabo uriya mugabo wanditse ngo hari igihe cyo kuvuka igihe cyo kwishima gupfa aravanga azashyiremo ngo n'igihe cyo gusezerana n'igihe cya divorce yagishyizemo yagishyizemo yivuze ngo mu bihe byiza nibyo biba birimo
yavuze ngo mu bihe bibi na divorce birimo yego Jackie Nirere ni umudamu musanzwe mumenyere yakunda gutanga ibitekerezo cyane agira inama abakobwa bagiye kurushinga n'abarurimo akunda kubagira inama by'umwihariko rero tumwakiriye bwa mbere kuri Baraka TV reka asuze abadukurikiye natwibwire Baraka TV turabakunda nitwa Jackie Nirere yes kandi turabakurikira rwose muri mu gukora akazi keza abakunzi ba Baraka rwose Imana ibahe umugisha gushyigikira Baraka no kubana nabo ya ni inkunga ikomeye ngira ngo utera abanyarwanda ariko n'abanyarwanda nabo bakaguha feedback nziza Imana ibahe umugisha rero turabakunda kandi mugumane natwe yego mukoze cyane Jackie wowe ubuzima bugutwaye neza umeze neza nta kibazo ufite ntabwo ubonwaye neza mbutwaye neza ninge shoferi uri muri andevi ukuntu ubuzima turabutwara buradutwara bigenda bite dufite bwo buremetse uko bushaka bukora uko bushaka bugutwaye nakuba byoroshye rero tugira percentage zimwe ariko nazita bimwe mu byo bwizanira tutagize mu ruhare ariko noneho byatugeraho tugahita dufata vora kavuga ati ntunyica akanyago tugafata kavuga ati rekare kuza k'ubuzima buzanye iki kintu ugahita noneho ufata vora aho batoya ntabwo nkwemerera ko umitana niho rero tubutwara so turabutwaye mu by'ukuri ariko buzana ibintu tutateguye ariko muri rusange ni ukuri turashima umushoferi mukuru turashimira Imana ni ukuri aho igejeje ikora turabona ubuntu bw'Imana nakomoza ku muremyi wa byose rero reka dutangire ikiganiro n'undi n'isengesho kugira ngo tuze kugira abo twubaka ntidusenye ahubwo twubake kino kiganiro Mana turagushimira ko wabanye natwe ushimwe ku bwa Baraka ko washyizeho uyu muyoboro kugira ngo ufashe abanyarwanda benshi turanze ikintu cyose gishobora kuza kitubaka kandi tuguhaye icyubahiro mu byo turi buvuge byose icyubahiro cya Baraka TV cyanjye n'icyundi ntikigaragare hagaragare cyawe wenyine mu izina rya Yesu amen reka dutangire tutatindiye abantu abasanzwe bareba ibiganiro bajya kuri YouTube bandikamo Irere TV muzajya mubona ni Irere Jackie hundi muganire panazindutse ni nka kumwe kwawe neza twariyemeje twebwe urumva nta kindi twakorera abanyarwanda ubushobozi bwacu buke rwose turabinginga mujye mudukurikira no hirya no hino harandi ma YouTube channels afite icyo yungura umwuka mu bugingo mu mubiri ubwo turimo kuvuga umubanire n'Imana mu mitekerereze amarangamutima mu myumvire bishobora kugira icyo bigufasha mu mubiri ukamenya aho uko barya uko bateka uko ba ibyo bintu byose ni byiza so ahantu hose mwabisanga rwose mujye mudushyigikira abantu mbere bajyaga batebya mukuntu bavuga ngo abadamu bato cyangwa se abantu bato muri rusange ngo bagire mushiha Jackie wowe kukunda guseka cyane barabeshaga yego ureba kurikiza bikira iryo jambo se wowe no gamera ubyumvise madamu bato bato bananutse sweetheart rero buri hari igihe abantu bigeze kugira indwara zitandukanye bakajya bamwe barwaye sida abandi ngira ngo uyurwaye urananuka yego so ubwo ngiye kugenekerereza nta na research nakoze ndakeka ko abantu benshi baba barahuye nabo abantu barwaye bananutse bashizeho umubiri nawe ntiwashirwaho n'umubiri ngo ugire umutima mwiza utabitewe n'uko uteye ubitewe n'ubuzima butewe n'indwara ubitewe n'ubukene basumva wagira umutima mwiza so abantu bakoze ubushakashatsi ahubwo baravuga bati abantu bananutse rero kuko urumva mu bihugu byo hanze iyo ubyibushye baravuga bati warwaye iki ni iki cyatumye
wagize muri Afrika turabaza ngo ibiryo bikuye wakuye ibyo kurya ngira ngo na abanyarwenya benshi bajya bakundana kubivuga wakuye ibyo kurya so urumva rero niba tubaza ngo wakuye ibyo kurya noneho kandi bikaba byagushizeho cyangwa byano umubiri wagushizeho utabigendereye ko impamvu zitandukanye kugira umushiha birashoboka ariko aba ngira ngo abateye nkanje ari kuteye utabimazweho n'uburwayi umubiri iki ubanza ari yo mpamvu nseka nuko ari imiterere si icyorezo cyangwa ikiza cyangwa ishyano nagushije birashoboka hanyuma nugera kuri uwo nguwo wagushije ishyano kubera ubukene akananuka kubera uburwayi akananuka kubera impamvu utamuturutseho please ujye umwumva umushiha ufite impamvu Niko nubuga ngo umugabo naramubwiye ngo ntakambwire ko mfite cyunate kuko twaserere. Sabrana ngonye twaserere. Wowe ntagonye twaserere. Wowe ntabyo wabonye. Urumva umugabo wanjye se ko anyitegereza adafite ubwoba nk'ubwo ufite. Aba yabirebye neza. So aramutse rero abirebye akambeshya ntabwo twabivamo. Nkunda ukuri. Kandi mu by'ukuri ndagira ngo mbwire abankurikira bose n'abandi buzumva babivuga iyo umuntu avuga ngo nubona ntafite amaso manini n'urugero ntago ari ngombwa kumbwira ko mfite amaso manini kugira ngo menye ko nkunda ariko wambwira ko ari mato meza yanjye nuko ndemye ni cyiza cyanjye ntacyo nagihinduraho so wowe uracyapurishiyetinga ariko uragishima ariko ukagishima uko kiri yego so nta kinyoma kibayemo umbwije ukuri ufite amaso mato ariko ndagukunda biraryoshye ntabwo ari inengerero ntazagira uzibeshya ngo duhura mbwire ngo shanga wowe wabuze ikintu ndagifite niyo nice simpirimo ariko ntabwo wambeshya nana wampohoteye simfite amaso manini sindi muremure nk'ubu nkawe ntabwo uri muremure mana uri mugufi ariko uri mwiza uremye mu ishusho y'Imana uri mwiza rwose kandi hari umugore usengera umugabo mugufi you know so nta gitangaza rero ariko I know right kandi buriya yasize abantu barebare ashaka wowe kuko ufite ibyo barusha ufite ibindi bintu bidasanzwe barusha so ako kantu rero ntibakajye bagafata muri mu buryo bubi mu buryo bwiza ni ikintu cyiza kutakubeshya bakakubwiza ukuri kandi ubwo kuri kwawe sinenge ahubwo ni impamvu yo kugushimira tutangire ikiganiro Jack muri Bible kazi tutaratangira uri gitanga okay je gutwika mugana babane ngo haracya dutangira ikiganiro muri Bible bwo ndakomoza cyangwa se ndaganisha kuri topic turaza kuganiraho muri Bible batubwira ko ubonye umugore ababonye ikintu cyiza mu Rwanda umuco nyarwanda ntago watandukiriye kuri Bibiliya uvuze ko ukurusha umugore abakurusha urugo kucyawe giti mu mboni zawe umugore mwiza numeze ute umugore mwiza ni uryoheye unejeje unyuze umugabo babana ni umugore mwiza kuri ti nuwo nguwo buriya nanarangije nawe ndi kukubwira kuko nshobora kukubwira nti umugore mwiza ni umuremure nkasanga hari abagabo batabikunda kandi kigira umugabo umugore ni umugabo umugira umugore ahubwo ati uyu ni umugore wa kanaka so uwo muntu rero yabereye umugore niba munyuze niba amureba kumva kabisa yohana ni uyu nguyu niba kabisa yarambise yino bya bindi byose byiza kabisa bituma umugabo avuga ati no mfite umugore n'abandi bose barabafite ariko jyewe ndabarusha burya arimo aravuga umugore arimo aravuga umugore mwiza nongereho mwiza ariko se reka tuganire tugende twenyegeze ikiganiro buriya gushaka ufite umugabo bikureho ko umugabo wabona ko undi mugore ari mwiza cyangwa wabona ko undi mugabo ari mwiza rero icyo uvuze noneho ntabwo ari ubwiza bw'umugore ntabwo ari bwa bundi watangiriyeho usinyerera uranyereranye bara uranyereranye uzi ibyo bita guserebeka
uraserebetse uvuye mu bwiza none hugeze mu buranga eh rero buranga si ubwiza yego buranga ni kimwe mu bigize ubwiza yego so buranga gusa neza gutera neza ibintu nk'ibyo bitandukanye si ibyo bintu rero ni ikintu kwacyo ariko gishobora kuza muri package y'ubwiza ariko ntikigize ubwiza cyonyine so mugabo rero wanje rwose yareba abandi nkanje rwose abagabo beza nyambara abagashakira gisore cyakoze sport gihagaze neza sana uriya mugabo mugabo aravuga kabisa uriya mugabo rwose abashije politique uriya mugabo rwose arimo arafasha igihugu neza uriya mugabo rwose tugira ibyo dushima so n'abagabo rero bafite ibyo bashima avuga ati uriya mugore ariko yambara neza nuko batabivuga ko bafite ubwoba ko batabona aho barara ariko mu by'ukuri niyo batabivuze bivuze ko batabibonye so ngo we ntago wareka gushima ni ibintu imana yaremye abantu iba designing uburyo butandukanye uyu afite uburebure bwiza undi afite ubugufi bwiza undi afite ubunini bwiza undi afite ubuto bwiza kandi byose nibyo gushima ni ryari ushobora kuvuga ko umugore yabereye umugabo we umubi mubi igihe atamunyuze kugeza ku rwego rw'uko umugabo abire kram cyangwa se abiko complaining akavuga ati bagenzi yewe rwose umugore arananije kabisa ndabona rwose ibintu ntibikiryoshye kandi bibaye biri ku rwego ntashobora kubyihanganira kandi rwose arananije muri uryo ariko nibyo kwitondera ntabwo uruvuza atyo wese duhita dukoma mu mashyi ngo tuvuge ngo yarakugoye ko hari igihe tugira ngo niwe wakugoye ari we wamugoye so ni ikintu kigoye cyane guhita ugishyira ahagaragara ngo uvuge bisaba ubwitonzi yaje ahabwira ati njyewe mfite umugabo mubi ntekereza ko mu Rwanda ari njyewe washatse na ni ibintu wumvise ni amakuru aguhaye ako kanya tumenye ko koko ari byo ni mubi ariko tuganiriye tugize amahirwe bakadusanga twe babajyana ngira ngo wageze aha wibonye ko tuba dufite so hari igihe rero aza kubwira ko umugabo rwose ari we mubi noneho iyo ukoresheje uburyo bwose bwo kubishaka hamwe nawe hari igihe usanga mu by'ukuri atari we mubi gusa bombi bafite ibyo bakeneye kugira ngo babe beza cyangwa se ndetse byinshi bibari ibyo ibintu by'ingo rero biratungurana ariko ngira ngo urabizi no mu mibanire y'abantu mbere y'uko baba no mu ngo niyo bavukana bagira ibyo bapfa uhora rero mu rugo uvuga ngo njyewe ndi mwiza abandi bose nibo babi ese aho none yazaba ari wowe mubi ni ibintu rero bisaba ubwenge bisaba ubuntu bw'imana no kwitonda twari dukomeje ku mugore uti umugore mwiza numeze ute kuri cya kindi cya Bible tubisanisha n'umugani nyarwanda uwo mwashakanye ashobora kukubuza kuba mwiza kandi warusanzwe uri mwiza ubwo navuze ku mugore umugore mwiza w'umutima umugore w'urugo reka nze tubanze tuvuge abagore baravuzwe hanze aho kuno twavuga n'umugabo umugore mwiza umugore uzaraba pastor mirongo ijana mirongo irindwi iyo bari kwigisha bagiye gusezeranya umugore umugore aze umugore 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 yabaye umugore umugore ahagaze ibintu byose birahagarara naho umugabo ni iki udafite umutwe baraka wari kubageza baraka tv ntago yakabayeho nta mutwe byose birakeneranye umutwe n'umutima rwose ni ibintu ngaho mbaza icyo wari ugiye kumva tubitwariye hamwe rero umwashakanye ashobora kukubuza kuba mwiza mbega akabazo keza abajije neza uwo mwashakanye ashobora kukubuza kuba mwiza igihe utarabimenya igihe nta udasobanukiwe neza uko ukwiye kubyitwaramo yego rwose yakugera mubi yagutuka kwihangana akagutuka kwihangana akagutuka iyo hezi ukazavuga uti ngiye kugusubiza ikiba kibi birashoboka ubwo urumva nawe ubaye mubi kubera wakubanira ngo abana kera sinzi niba wararwanya wowe ushobora kuba uwaje ubundi ntabwo ubunebwe bwari bwaraje abantu batakirwana uri umwana w'abatambyi abo nibo barwana kuko abatambyi ntawe baba bahari
Uko batambye babagiye ariko abana bafite ukuntu baje bava ngo yambanje. Eh buriya rero yambanje bivuze ngo ngewe namwe namwikizaga cyangwa se nirengeraga cyangwa se eh namwishyuraga mbese ibintu nk'ibyo. Eh nibyo rero ubwo ubashije mu rugo birashoboka birashika ko umuntu avuga ati sha urame mu gihe kugeza ubwo ngiye kukwereka ko nkurusha guhemuka. You know ngira ngo birimo no kugenda byongera icyaha cy'ubusambanyi muri Kigali. Yego. Ya aho abantu bavuga ndarambiwe noneho ungerera ahantu ngiye gukora ibintu ukazabyibazaho. Eh so ibyo birashoboka. Ariko iyo bagize amahirwe yo kumenya uko babaho banezerewe mu gihe bagenzi babo batabahaye ubwo buryo bwo kunezerwa. Ibyo bamaze kubimenya noneho mugenzi washaka kuba mubi ukaguma uri mwiza. Ariko n'urugamba n'imyanzuro. Ufata urugamba ugafata icyemezo ukavuga utumva. Nje ntabwo rwose ibyo ukora bizatuma mbo uwo naba nakemeye kuba we kubera ibyo ukoze. Birashoboka rwose. Birashoboka pe ariko n'urugamba n'amahitamo n'icyemezo. Ntabwo ari ibintu bipfa kuza gutyo gusa. Uganiriye n'uryabo warugezemo n'uwitegura kurujyamo ukamubaza umugore cyangwa umugabo w'inzozi aho usanga nibura batekereza inzozi za nyazo zijyanwa mu rugo ni nk'abangaye ku ijana abandi bose batekereza ibirori batekereza urubyaro batekereza kutagwa ku ziko batekereza gukorera ibintu abandi ndumva ariko nakira muri rusange gukorera ibintu abandi papa na mama abavandimwe banjye nanjye ubukwe bwanjye nanjye n'ibindi bintu. Iyo bamaze kugera mu rugo nibwo basa bamenya ko I wish I knew it. Iyaba naramenye icyo nagombaga gukora. Sobwo noneho ari naho hajya muri izo ngaruka zose wavugaga noneho agatangira gushakisha uburyo ari bubitware neza bikajya mu murongo yifuza kandi biravuna. Urabizi kuba warayoboye ikintu gutya cyangwa warubatse fondasiyo itari yo kandi waragera hejuru ukavuga uti noneho ngiye gutangira gushyiraho ibiri byo biravuna. Biravuna narabyanditse mu gitabo cyanjye bita izahabishe. Ngira ngo bagishaka rwose izahabu ihishe ahantu hose mwacyabona kuri karitasi ku nsengero zitandukanye hano kuri rere aho watubwira nuko na baraka twamubwiraga kikugezaho. Izahabu ihishe mu gabo se mu mugore ihishe muri bose ariko mu kiremwa muntu mu rushako mu buryo bwose bushaka umuntu wawe wese wamubona uriya mukobwa wa nyokobo kugiye gushaka uriya muri we harimo izahabishe ariko ushobora kwibeshya ukareba imiterere ukareba imimerere ukareba akarere aturukamo ukareba ibindi bintu nabyo ni byiza kubireba ariko ntibihagije hari ibindi bintu biri muri uriya mukobwa byagukorera ibitangaza. Bisaba kubagarira, bisaba kutunganya, bisaba kwitaho, bisaba hanyuma wajya kubona ukabona ye mpayino burya se wakabaye uyu. Ariko iyo nanone ubigize nabi biba bibi ariko wabikurayo wabisigasira wajya kubona ukabona biragutangaje nawe kandi abigenza atyo kuri wowe baraka yaba baraka bikakurenga ukajya uvuga uti bigenze bite. So ni ibyo rero mu muntu wese abamize ahabishe abamo ikintu cyiza wamushakaho kikaganza bya bibi byose wamubonanaga hanyuma kigatuma muri abagirana mukaka. Uhereye kuri wowe ni iki no ku bandi ubwo muri rusange uravuga muri rusange bibaye byiza wakiheraho urugero nimba bihari ni nk'iki kintu wigeze usanga abadamu mwibeshya ku bagabo kandi kikaba cyagira n'ingaruka mu ngo zanyu? Baba baraka wizwe hari byinshi ni byinshi cyane wenda ntanze urugero rw'ibyo nibuka ni nko gutekereza ko abagabo bose ari abana ngira ngo ujye ubyumva abagabo ni nk'abana
ariko mu bantu dufite babana rwose abagabo ntagara abana bacu umugabo n'umwana wundi oya ibyo ndagira ngo kuri baraka mu byumve neza umugabo nibyo pe n'umwana wundi bujya mu byumva nje kubishimangira nk'umuntu n'umujyanama w'ingo umugabo n'umwana wundi ariko wibuke ko nawe utari uwa nyina baraka sibyo se ngo umugabo n'umwana wundi nawe umugore urumwana urumwana wundi none se uruwa nyina w'uwo mugabo ntagari ibyo so ni ibintu n'imvugo iba yarakoreshejwe itubeshye ariko mu by'ukuri ukoze research nawe wasanga ari byo n'umwana wundi nyine nase muravukana umwana wundi rero hanyuma rero utwo tunyoma twose kuvuga ngo abagabo bagabo ni nk'abana bagabo umugabo ukazamuha ibiryo umumenyere inda umumenyere ibyo ibintu bye yambara hanyuma rwose umugabo uzamwubashye hanyuma ibyo nibirangiza azaguha ibyo yari afite byose ari byo by'ukuri ni ukuri tuba twarabwiwe na sosiyete cyangwa se n'ibitugizengurutse ariko si ukuri kose umugabo ararya nyine ko nawe urarya umugabo arambara nawe wakenera kwambara neza umugabo akenera icyubahiro burya nawe uragikeneye niyo mpamvu ugereyo mukakirwanira yego so ni ukuvuga ngo mu by'ukuri umugabo yagombye kubwirwa abantu bagombye icyo kinyoma cyagombye kuvaho umugabo ni inshuti yanjye wavuze ko noneho nivugaho James ni inshuti yanjye ni inshuti yanjye ni umugabo n'umwana twahuye akuze yavuye mu rugo ahandi nanjye mva ahandi hanyuma nitwicarana biraza kunsaba kumenya James ni nde nibiki byamuranze nibiki bitagenze neza iwabo nibiki byamubabaje afata ati imyanzuro byamugezeho ngaruka ki nawe niba abishaka amenye nk'ibyo ni nabyo twakoresheje nyine ngo ubona ko twigishanye iyo tugiye kwigisha ka pose tuba turi kumwe kuki yamenye twize kumenya we ni ibiki yahuye nabyo ninde James ninde nanjye amenye ibyanjye hanyuma turahura tumenya ko James atsindwa n'ibi ntashoboye ibi nanjye simbishoboye turabigenza gute aranyihanganira ku ruhe rwego ndamwihanganira ku ruhe rwego nuko abantu bakabana ari abantu babiri bakuru bamenyanye bakuze bose buri umwe afite ibimubabaza afite ibimushimisha n'undi nuko hanyuma biga uburyo bibanemo yes so iyo bimeze gutyo rero birafasha kumva kuri kumwe n'umuntu mukuru utari umuntu atari buze ngo wamuhemukiye hanyuma umukoreho gutya mukore gutya hanyuma wumve birangiye ngo nuko gahunda zatunganye nyuma yaho ashobora kubwira ati ko buriya za gahunda bya bintu ntabwo byarangiye ntabwo bimugira ikigoryi kuko ya kuko hari uko wifashe so hari ibintu rero ni wambara utya ukisiga amavuta ukagenda nugera y'umwicara hejuru hanyuma biriya byose birahita bishira ntabwo byashize iyo ni manipulasiyo ni ikintu ukoze kuko hari ikindi ugamije ni nko kumutamika uburozi ariko mu by'ukuri naho wabikora icyo ushaka atmosphere nziza nyuma yaho ntibibuze ko cya kibazo mugikemura n'umuntu aratekereza nk'aho byagiye ntabwo abagabo ari abana banyu nta nubwo ari abantu mwapfa gufata uko mwibone nyine ngo ushushanye mugire uko ushaka birambabaza rero wampereje ku ruhande rw'abagore kandi abagabo bagira abantu bake bababwira abagore bazi ubwenge ngo nicakura mu njama umva abagore barashize abagore ni aba byose nibo usigaye rwose numva nabagirira imbabazi nkajya mbabwira bonyine ariko twaza nk'ahangaha rwose bara ukanyemerera rwose na bene wanyu nabo tukabaganiraho uko byagenda kose ntabwo nabaguha umwanya cyane kuko uri umugore ubwo nyine siko wikunda bara reka rero ngiye nkubwire dore uri umunyamakuru kandi intego nzima yo kubaka abanyarwanda cyane n'abandi bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda igihe cyose uzakenera ko ufasha abagabo ujye ubafashisha abagore ukenera gufasha abagore ujye ugenda ubaza abagabo kuko twese
turakeneranye mu rwego rukomeye kandi umugabo ashaka kubwira ikintu rwose utaramenya buryanjye we ngira n'igihe cyo kuganira n'abambwe nti mumbwire mutunenga iki mubona tumeze tuti yewe bakambwira iyo bambwira nibwo mbona impamvu nzima zo gutunganya bagenzi banjye no kubabwira nti ariko burya ntabwo ari ukuboko babitekereza cyangwa siko bimeze rero nawe rwose umugera ku mugore y'umubyaza umusaruro kubijyanye n'abagabo n'ikibazo amanyuma mwebwe ubona nari mvuze icyo mwibeshya ku bagabo abagabo bibeshya iki ku badamu umva se yes abagabo ni byinshi byinshi kuko twebwe muri societe nyarwanda turimo turava kureho gato so baracyatekereza ku mugore ari nta genge afite ntago nzi niba ari ryo jambo nagakoresheje ariko nta mukorise wambugisha inama hawo ugiye kubaka inzu ugiye kuri ikibanza ugiye gute gute ugisha umugore inama aho ngaho kabisa no kwibeshya gukomeye bagira n'ukundi kwibeshya ko iyo badukoreye amakosa iyo bakoreye amakosa abagore nanjye ariko ndimo n'uwanjye ajya abikora wenda tuvugiye yaguye mu ikosa runaka kwikosora ngo agaruke babiganireho barabyanga bakarenzaho bagashakisha iminsi bijyane ariko akumva ko kujya imbere y'umugabo y'umugore agaca bugufi biri mu muhindure ijambo ryiza ari bube nyine yoroshye yabaye inganzwa ariko mu by'ukuri si bwaba yabaye inganzwa ahubwo iyo yemeye bakaganira bakabivugaho nibwo aba yabaye umugabo w'icyubahiro mu bundi buryo pe kuko umugabo wubashywe muzima n'uwubashywe guhera mu rugo rwe umugabo wubashywe na rubanda yagera mu rugo rwe bikanga yabibishye ariko iyo bihereye mu rugo rwe abikora cyangwa abivuga afite confidence kuko abazi ko afite n'izindi mbaraga zimushyigikiye so ibyo bintu rero byo gutekereza ko weakness batubonana iyi nyuma kuko niko Imana yaturemye buriya Imana yaremye abagabo bari physical strong bafite imbaraga ubundi zari n'izo kuturinda nubwo mwazijyanye mu matafari izi twebwe turi weak like physical ariko ntibivuze ko turi weak umugabo ukomeye afite inyuma ye wa mugani umugore ubyihisha inyuma kandi n'umugore ukomeye afite umugabo ubyihisha inyuma so byaba byiza kwemera imitekerereze ya mugenzi wawe niba hari ikitagenze neza niba hari icyo mushaka gukora niba hari icyo mushaka kuganira niba hari iki emere rwose uvuga uti sorry nta kigutwara so ibyo bintu rero byo gutekereza ko kuba weak inyuma byageze n'imbere ni ikibazo gikomeye cyane bagihinduye bakumva ko ntabwo turi abagabo babiri oya turi umugabo n'umugore ariko umugore yemerewe kubaza umugore yemeye gusobanuza umugore yemeye kubaza ati y'amafaranga byagenze gute ese cya kibanza byagenze gute ese twakwicara tugakora bije y'urugo ese you know like babe abafatanyabikorwa yeze umugabo ugiye gushinga urugo cyangwa se umusore udukurikiye uzi yuko hari bimwe mu bintu abantu bakunda kwibeshya ko bigize urugo bakabishyira ku mwanya w'imbere cyane like sex nk'umuntu udukurikiye w'umugabo ushyira icyo kintu imbere cyane ubwo tuvuge amarari tureke gukoresha sex cyane kubera abana nabo bashobora kuba badukurikiye umuntu azagerwaho n'izihe ngaruka irari ni ikindi kintu irari ntabwo ari imibonano mpuzabitsina ngira ngo kuko ururimi rw'uruzungu rwenda bararwumva cyane ariko sinimpamya ko yakwicara ngo ajye kumva icyo kinyarwanda umwana keretse ari umuntu ukuze biratandukanye cyane irari riratandukanye y'abantu se bimeze bite uzi ikintu bita amashyushyu impamvu bashyira imbere imibonano mpuzabitsina abantu bakiri bato bagiye gushaka nta mashyushyu niko bayita ntabwo wabimukuramo niyo wabigenza uti nta nubwo dushaka ko bimukuramo niko bimeze niko umuntu aremye uzi wabonye watangiye baraka tv bwa mbere
warasinziriye se buri buci ukajya kubitangira ino hari amashyushyu ufite ariko ubu ntabwo ukiyafite ameza atyo bigenda bishira ukagenda umenya ko umuntu yabona abantu bakamuha ibiganiro biroroshye yuko nahura n'uyu na wakawe se birakunda ko na you know ya uryajwe ryanjye ntago riraryoshye you know so hari ibintu ugenda umenye rero n'urushako ni nk'ibindi byose iyo umuntu atarashaka ikintu cyambere atekereza nicyo ngicyo nzamwica nk'abagabo abagabo bironeza guhera kwa mbere kuza ku cyumweru nibi nago nzaruka hari n'abagiye batugati mfashe twiyanze neza ko nanakora azambona azambona ngira ngo rero bijya binatandukanya abantu by the way harungukanira ngo umukobwa akavuga ati nimukanira azabona ko nkanira undi nawe akibeshya ati buriya ni isugi yagera yagasanga ntabwo ubusugi ari ku mubiri burya no ku mutima tujya tubisugisha uzagaruka aho ibiganiro ndumva ndi kuguha ama content menshi yeah so ibi bintu rero ni ngombwa ni ubuzima iyo bamaze kugerayo nibwo bamenya nibwo babicurukura akavuga bati yo se burya 95% ku ijana ntabwo ari imibonano mpuzabitsina ni 5 gusa gahita yikanga noneho agatangira kureba ibi 95% bigizwe n'iki so muri make iyo tumaze kubana atangira gucukura ibintu ariko ni ngombwa ko abitekereza cyo n'amatsiko n'amashyushyu ni ya amatsiko se turacyagera naze mbona ngo noneho ikigezweho muri Kigali ni bakobwa rwose nk'ikintu kitwisutiye n'ikariso byo barajugunye kugira ngo babashe se bwo kubonana n'abakunzi babo aho harimo ifobya aho harimo ihohotera of course byarahindutse ariko Imana ishimwe ko n'abantu bahindutse kuko abantu barwanaga no gukuramo ikariso n'isutiye ntabwo ubu ngubu ukeneye kuyikura wenda wayikuramo ariko n'undi yayikuramo so ibintu byarahindutse tugomba kubyemera ibintu byarahindutse wenda uwabivuze atyo yagiye azi ko ari buri buyikuremo asanga bayikuyemo wayigomba kugutegereza ngo uyikuremo nari nzi icyo tugiye gukora so ibintu byarahindutse n'abantu ntibahinduke bamenye kubyahindutse ariko no mu muhanda ntabwo ari byo hari impamvu nyinshi umukobwa yambara ikariso so icyo rwose baraka ntukemere hari ubwo haba habayemo nyine rya hohotera kamera noneho wenda tukaba dufite na bene data bafite impamvu zituma bajya gutega cyangwa gushaka abagabo bwiyongere bukaba bwinshi kubera impamvu zitandukanye ubuzima kwita ku bandi kwita ku babo buriya hari impamvu nyinshi zituma abantu bari ku mihanda muri ubwo buryo so bigatuma rero umuntu yaba afatirana akavuga ati ariko noneho n'amakariso barayataye none imyambarire noneho wenda umuntu yambara umwana w'umukobwa umugore umuhungu umusaza yamureba cyangwa baba bahati ariko harimo ikariso izo ni ariko ntagaruka kuri kose ariko niba wari ugihuje n'amatsiko amatsiko yo ahoraho buri mukobwa wawe ntumwitiranya n'abandi ndibaza ni nacyo gituma ufata umwanya wo kujya kumuhitamo nuko uba uvuga uti ibyo aricyo byose uyu nguyu yambara ikariso so ibyo rero bituma ugira amatsiko buriya we nzayimwikuriramo ayo rero ni amatsiko rwose urayagira so bibaho hari abafite amatsiko abenshi hari n'ibyo nabyo birashoboka ariko ubwo nari nshatse kugukuriraho ko igituma umuntu yambara ikariso ntabwo ari ibyo ngibyo abakobwa bafite impamvu nyinshi bambara ikariso ntabwo ari ibyo nta mpamvu rwose ituma niba bahari nabo bafite brain problem damage hari igihe biba ngombwa ku bwonko bw'umuntu guhura n'ibibazo noneho umuntu rwose akaba yagira ikibazo ariko n'abakobwa bake muri iki gihugu bazi igihe bagira mu mihango n'abakobwa bake muri iki gihugu bazi igihe ibintu bishobora kugira ibyo bakambara so niyo mpamvu bumva ntabyemeye ariko bafite ikibazo cyo mu mitekerereze birashoboka rwose
birashoboka ntago nabihakanije na kujana ko hari waba nkurikiye na kabata ariko gese njya nyambara eh kubera impamvu runaka ubwo yabihara ari kushingiye mu mitekerereze ariko mu bundi buzima hari impamvu nyinshi yego waro mu kandi kanya uvuga uti hari igihe umukobwa akanira umusore bagiye kubana cyangwa se bafiansanya akanga ko baryamana pe batarabana ariko yamugeza mu rugo agasanga akaba karabaye mu gihe ushatse umukobwa cyangwa se ushatse muzabana wagira mu rugo ugasanga byagenze bityo gushaka umudamu wagira mu rugo ngo nuko usanze atari isugi byakabaye impamvu yo kuba yo gutera divorce hagati y'abashakanye babiri yego igihe cyose habayeho kutizerana cyangwa tutabwizanya ukuri kutabwizanya ukuri ari nabyo bibyara kutizerana birashoboka ko byaba impamvu ariko mu byukuri ushize mu gaciro wababarira umwe muri mwembi wababarira umwe muri mwembi kuko byese turacyavuga kuri bara kugira ngo ikareka kuri se kuri kwae hago byoroshye buri ibintu byinshi turabeshya bara uza abantu wabeshye kuva muri cyumweru wowe baraka wowe kandi uziko nkubonye bwa mbere ubuze kuki ngushinza ko wabeshye nuko nzi ko nanjye harabo nabeshye n'ubuzima mu buzima hari ibintu tutuzuza ibyo tubwira abo tubwira ko basa neza bambaye neza babikoze neza kandi tubizi neza katari ibyo tugira ngo tubone inzira tutambuke bibaho nawe rero ashobora rwose kuvuga ati ndi sugipe ariko avuga ati umuhungu ntancike urumva mwagerayo akavuga ati n'ukurishe nari mbizi ko ntarezi ugere kuki numva gucitse nababara understanding gusobanukirwa ayo marangamutima byakakubereye byiza keretse niba yabikubwiye akijyaho yajyaga cyangwa se aho yagiye cyangwa hanyuma bigusobanuriye akakubwira ati rwose dore nuko byagenze nuko nuko wagombye kubyumva nta ndumva ari ubuzima ndumva ari ubuzima pe umuntu yagombye kumva mugenzi we muri icyo ariko ntabwo kwihangana kw'abantu kungana hari umuntu abavuga ati ntusubirishemo rimwe kabiri gatatu mbeshye ati jyewe ubuzima bwanjye bwose kuva navuka nashakaga kuzatwara umukobwa w'isugi none rero ibi bikwankoreye surumva nawe umubabaro we n'umujinya we n'uburakari bwe bufite rezo ntabwo twapfa kubifata gutya gusa gutyo niyo mpamvu nabisabye ariko ntabwo ari itegeko ubundi icyo ukora abantu bagombye kubwizanya ukuri mu bijyanye n'umubiri ariko igihe utigeze ubimubaza ukabyitekerereza ukavuga uti ariko agomba kuba ari isugi kuko hari ibintu abantu batekereza ntibabwire bagenzi babo ukagerayo ugasanga atari isugi ntabwo bivuze ko ari indaya ni uko utamubajije ko kuba isugi ntabwo ari ku mubiri gusa by the way aba bakobwa b'imyaka 25 iyo bayigejeje byaba usugi kuko amagufa muzabaze n'abaganga none nkushuke ntabwo rwose data ngo nta maraso nabonye amaraso ushatse none hariya amaraso bose nabagira amasugi kumbwira nti wowe witwaje ubwembe nima muri kugira ureba ahantu ukata simple as nothing none yize urwembe rujugunye nasohokura ushyire muri tuwarete ntiwasohoka ubyina insinzi ubusugi ni mu mutima bara ubusugi ni mu mutima buriya isugi ni hano isugi ni hano umuntu yagombye kukwizera mugenzi we paka byumva ngo atari kuziko ari byo rwose ibintu ambwiye nibyo ntabwo namubajije ntabwo byagenze gutyarera ariko ukabyumva ntubigereranya n'indaya ngo yabaye indaya kuko ya ariko nanone kubwizanya ukuri ni ngombwa byaba byiza igihe umuntu akubajije wamubwira uko ubyumva gusa hari igihe abagabo nabo rwose hari igihe bakabye noneho bakagaragariza kuva ku wa mbere watangiye uvuga ko umukobwa utari isugi utamwemera ku wa kabiri avuga ati jyawe umukobwa w'isugi nta utari isugi rwose wapi noneho ukamutera ihahamuka warangiza kuvuga iryo jambo utari ko ndagukunda wowe buriya icyo byasaba cyose uko byagenda kose ntacyakunkura mu maboko avuga ati oke niba n'isi yahindukira ntacyakunkura mu maboko buriya n'ubusugi reka nihangane n'ingera yazabyumva so hari ukuntu abantu babeshyana interateratio bigatuma bizana ingaruka ariko shaka usugi kabisa
suki buriya rwose umugore wawe yabisuje akarinda byara abantu umunana kiri suki yego kutari kubyemera ubusugi bw'ubunyarwanda senshuti yanjye kureba dufite ibibazo byinshi byabujyanye hakaba hari byinshi ubwo ko hari umuntu muzi mutekereza ukiri muri ayo bubonetse rwose nta kibazo bubonetse rwose nta kibazo ariko hari ibintu tudakwiye gutindaho gusabye ababifite impamvu n'inkomoko yawe nta kibazo umuntu yabireka ariko ibintu by'ubusugi ibintu byo gucimye yo ibintu hari ibintu tuzaganiraho rega nabikubwiye bigomba guhinduka kuko sosiyete yahindutse ibintu byarahindutse ibihe byarahindutse n'abantu nibahinduke bahinduke uko baganira bahinduke uko bavugana bahinduke no mu byemezo bafata hari nk'igihe umugore n'umugabo bashakana ku mpande ubwo babihisemo ku mpande akavugwa ko batari bikwiye ko babana ko batabiranye kwa ayo magambo nta kuntu ashobora guhindura umwe muri bo cyane kuri wa undi byaganishijweho ko ashobora kuba yarahawe nk'umuti kugira ngo abari aho hantu ari barakarere kankubwire aba bantu babanye muri fiyansaye bakabana bakagendana urugendo bagerayo hakagira umuntu utinyuka kuvuga ko mutaberanye mudakwiranye umwe muri bo akabyemera burya ntabwo biba byatewe nuko mutaberanye nta nubwo biba byatewe nuko amaroza amushizemo biba byatewe nuko yararutswe haba hari ibindi bintu byabaye by the way ibintu rwose byo kutabera nabyo biva hanze mu byorere buriya abantu bose barareshya wacitswe wasije uyisubire uyisubira ku gitanda urabaryamije ubona ko barareshya ntabwo utareshya n'undi rero burya bose barareshya abagufi n'abarebare barareshya so nta usumba undi ari mu buryo imana yabaremye barareshya ari mu mitekerereze ntibanganye ubushobozi ariko bahuza byakunda bari mu miterere ya mubiri umwe ni muremure undi ni mugufi ariko barahuza bigakunda so ibintu abantu bose rwose bashaka bareshya so nta usumba undi keretse igihe yashatse kumusumba yashatse kumusumba birashoboka ariko mu by'ukuri mu bashakanye rwose murareshya kandi murasa kandi muraberanye kandi kimenyimenye nuko mwahisemo kujya gusaba no gukono cyangwa se ntimwasabye ngo munakwe mwaranijyanye wa mugani cyangwa se babyita kwishyingira cyangwa se bafite indi menyesha babyitamo warijyanye ntimuranasezerana ariko ntiwagiye ahandi wagiye aho mumarana y'iminsi murabyarana aho mudakwiranye ni hehe mwarabyaye biriya bibondo bisa kuriya birimo amaraso yanyu mwembi n'amashusho yanyu mwembi ntimukumve amabwire hanze harabasenyera harabasenyera so please yaba mugufi akaba afite hari umuntu washimushije umuntu yaramurebye aramubwira atari ko shati buriya nka naka yagushakiye iki kuri kagufi urumva undi aramwitegereza amubwira ati shatoya ati buriya ndagusumba umutima wanjye usumba uwawe n'undi atararira ati jyewe wumvishe umutima munini nakurishije umutima munini mu gihe wabonaga ko ndi mugufi ati nibwo nakurishije umutima munini yinoreke utitekereza ko naka adakwiranye na naka ntabwo ukwiye no kuba umucamanza w'ukuri urashaka kumushyingira nde nturebe imitima nturebe imitekerereze nti urashaka gusa ko batandukana hanyuma we abeho ate bagenzi abe babwira ntibanabifuriza icyiza ntimukabyemere n'ibinyoma ikintu cyose kitakubaka ntikikubakire ntukagishyigikire umuntu wese ukubwira amagambo atari ayakubaka ngo akubakire ntukamwumve burya aje kugusenyera kandi urwe ararwubaka ndi kureba kuri cano yanyu uvuga ngo kurongorana kwera
wirabura ndagushaka ariko barakuregitanga ushaka uneke ariko wowe nta nubwo uri butahe ako yego warabyumvise nibyo yego iyo gutera biba byagenze bite iyo gutera baba gumanije eh abantu bashakanye babiri iyo umwe muri bo acinyuma yondi abahumanyije uburiri cyangwa se igitanda cy'abashakanye cyangwa se kurongorana kwera uko ntikuba kukira ukwera kuba kwanduye mbese ntubizi ibintu byera iyo byandujwe ko nyine ntibakiri ibyera ariko mu by'ukuri yenze ibyera kubera hatanyanye ntabwo ndakora iki gikorwa ngira ibyo byose ntago we wabimenya njyewe rero umaze igihe ufite abana bane ndabizi rero ko kubaho kwera iyo ntawe aciye undi nyuma iyo umwe yashimiye mugenzi we iyo umwe yasabye mugenzi we neza iyo biryoshye burya kuba kwera hari igihe rero kwirabura rwose ariko ndabifuriza ko rwose kutabikwirabura kuba ukwera mugire uruhare kugira ngo kwezwe bigari niyo mpamvu nciye hano nkaceceka ni isomo ritagira uko ringana nta kibazo kubera bya biganiro mwakwereye bigihari yego yego oya oya ni ukuri nta kibazo tubashimire kuri uyu mwanya muduhaye ngira ngo abadukurikiye hano hasi murabonaho link ya Irere irapiyenenze ndimo bakurikira araduha na contacte ze niba nta kibazo kugira ngo uwamukenera mubone byihuse tubwiye ko afite igitabo cyitwa ibanga izahabu ihishe we yambwiye byose ubwashize rutasire yambwiye ngo afite icyo yise umugabo mu mugambi w'imana kanese umugore mu mugambi w'Imana bazaza rya azamwandika cyangwa tuzamwandika cyangwa n'abandi bazamwandika kuri ni papa wacu bani papa wacu turamuba ese murakoze cyane rero duhe kontakte ibintu byose kiganiro ya 0788 15 11 68 mpamagaye sinitabe wakwandika ka message ukambwira naho wakuye telefone kugira ngo mbashe kumenya uko ukurikirana cyangwa tuganira 0788 15 11 68 maze nusangaho uramutse ugiye kureba ni Jackie Mukabaramba urakoze cyane ku mwanya muduhaye nawe wakoze cyane rwose turahari yego cyo umusanzu wose na nasabwa kugira ngo ngire icyo mfasha muri sosiyete icyo ari cyo cyose ndahari yego dukurikiye Imana ibahe umugisha.